Good evening, dear listener of Voice of Hope Radio. We are so thankful to come back again to you this evening. Mugoroba mwiza nshuti uteze amatwi radiyo ijwi ry'ibyiringiro, turashima Imana cyane kuba twongeye kugaruka ahangaha kuri uyu mugoroba. We praise God for all the blessing we continue enjoying from Him. Turashimira Imana kubw'imigisha yose dukomeze kwishimira yikomokaho. Yes, we are in the spiritual revivals with the theme of walking with Jesus. Nukuri turi mu byigisho by'ububyutse mu by'umwuka bifite insanganyamatsiko ivuga kugendana na Yesu. For the past 2 nights we have been talking of 3 dimensions of salvation. Mu migoroba ibiri ishize twigiye hamwe impande ebyiri z'agakiza. The first dimension is justification. Uruhande rwa mbere twabonye ni ugutsindishirizwa. The second one is sanctification. Uruhande rwa kabiri ni ukwezwa. And the third that we are going to discuss this evening is glorification. None kandi uruhande rwa gatatu tugiye kwiga uyu mugoroba ni uguhabwa ubwiza. Just to review, justification is a process in which sinner is delivered from the penalty of sin by the blood of Jesus Christ and accepted by faith. Mu rwego rwo kwiyibutsa twabonye ko gutsindishirizwa ari uburyo umunyabyaha kurwaho igihano cy'icyaha kubw'amaraso ya Yesu. And sanctification is a process in which sinner is freed from the power of sin by the indwelling of Jesus Christ through the Holy Spirit. Twabonye kandi ko kwezwa ari uburyo umunyabyaha baturwa mu mbaraga z'icyaha bikozwe na Yesu Kristo umurimo mu buryo bw'umwuka wera. Now, after we are freed or delivered from the penalty of sin by the blood of Jesus, noneho iyo tumaze kubaturwa mu mbaraga z'icyaha n'amaraso ya Yesu, after we are delivered from the penalty of sin by the blood of Jesus, iyo tumaze gukurwaho igihano cy'icyaha n'amaraso ya Yesu, and delivered from the power of sin by the indwelling of Jesus in us, kandi tukabaturwa mu mbaraga z'icyaha na Yesu Kristo utubamo, if we still live in the environment of sin, iyo tukiriho turaho icyaha kirangwa, live in the world of sin, tukaba turi mu isi y'icyaha, is it possible we can go back to sin? Mbese icyo gihe birashoboka ko twasubira inyuma tukajya mu byaha, going back to sinner status? tugasubira muri ya mibereho y'umunyabyaha? It is highly possible. Ibyo rwose birashoboka cyane. That's why Jesus did not stop on justification and sanctification only. Iyi niyo mpamvu Yesu atahagarariye cyangwa adahagararira ku gutsindishirizwa no kwezwa byonyine, and left us living on the environment of sin. ngo maze noneho adusige tubeho mu mibereho y'icyaha. No, suko bigenda. Jesus also will deliver us from the environment of sin. Ahubwo Yesu azadukura naho icyaha kirangwa. That is glorification. Ibyo ni uguhabwa ubwiza. Glorification is those who have been justified and sanctified are delivered from the presence of sin by the second coming of Jesus. Guhabwa ubwiza bisobanuye ko abamaze gutsindishirizwa kandi bakezwa noneho bakurwa aho icyaha kiri no kugaruka kwa Yesu Kristo. Now, justification, we have been saved from the penalty of sin. Iyo tuvuze gutsindishirizwa tumenya ko twakijijwe dukurwaho igihano cy'icyaha. Sanctification, we are being saved from the power of sin. Naho kwezwa ho tubaturwaho imbaraga z'icyaha. And glorification, we will be saved from the presence of sin. Guhabwa ubwiza ho tuzakurwa aharangwa icyaha. So, we can say that the paradigm of salvation dushobora kuvuga rero ko igitangaje cy'agakiza consists of past tense separation from the penalty of sin, which is justification. Igitangaje cy'agakiza kirebana n'igihe cyashize, igihe cyashize kirangwamo gutandukanywa n'igihano cy'icyaha ariko gutsindishirizwa. That is in the past. Ibyo ngibyo birebana n'igihe cyashize. The present tense
right now is the separation from the power of sin, which is sanctification. igihe turimo cyo kirebana no gukurwa no kubaturwa mu mbaraga z'icyaha ari byo byitwa kwezwa. The future tense, it will happen in the future, in which separation from the presence of sin is glorification. Igiheruka ni igihe kizaza kizaba kirebana no gutandukanywa n'aharangwa icyaha ari byo twita guhabwa ubwiza. Now, after his resurrection, Jesus still around with his disciples and his followers for about 40 days. Yesu amaze kuzuka yakomeje kubana n'abigishwa be ndetse n'abayoboke be bamarana iminsi igera kuri 40. Now, he is now in heaven. Ariko ubu ngubu ari mu ijuru. But he is coming back as king and friend. Ariko noneho agiye kugaruka ari umwami ndetse n'inshuti. He is coming back not as baby born in Bethlehem, but coming in glory with all the angels. Ntabwo agiye kuzagaruka ari uruhinja nk'urwavukiye i Betelehemu, ahubwo agiye kuza mu bwiza bwinshi ari kumwe n'abamarayika bose. Now, we can try to summarize. No, we are created in the likeness of God. Tuvuze muri make turibuka ko twaremwe mu ishusho y'Imana. What happened when Adam and Eve fall to sin? None byagenze biteye igihe Adamu na Eva bakoraga icyaha? Or God's image is lost. Ishusho y'Imana yahise itakara. And then now what happened? We call it regeneration, the progress recovering of God's image. Ikindi cyakurikiyeho ni iki? Nukongera kugarurwamo ya shusho y'Imana ni ruto. That is what God is doing for us in the past and right now. Ibyo ngibyo ni by'Imana idukorera yanakoze mu gihe cyashize ndetse ikora no muri iki gihe. We have mentioned it as justification and sanctification. Ibyo twabivuze ko ari ugutsindishirizwa ndetse no kwezwa. So later on, God's image will be completely restored in us when Christ returned for the second time. Ariko noneho ishusho y'Imana izongera igarurwe muri twe rwose mu buryo bwuzuye ubwo Kristo azaba agarutse. That is glorification. Icyo nicyo twita guhabwa ubwiza. So Jesus is in heaven now. Rero ubu Yesu ari mu ijuru. But he promised to return. Ariko kandi yatanze isezerano ko azagaruka. Oh, his beautiful promise is found in John 14:1-3. Isezerano rye ry'agahozo turisanga muri Yohana igice cya 14 kugeza wa 3 ngo Do not let your heart be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. For I go to prepare a place for you. If I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. Yaravuze ati ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, iyo abadahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira hanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyana iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo. Yohana 14:1 kugeza wa 3. That is one of the most beautiful promises in the Bible. Iri ni rimwe mu masezerano y'agahozo dusanga muri Bibiliya. Jesus said, I shall return. Yesu yaravuze ati nzagaruka. Yes, let's see in passing the second coming of Jesus the Lord. Reka turebe muri make uko kugaruka kwa Yesu Kristo umwami kuzagenda. So we ask, how will he come? Rero turibaza tuti mbese azagaruka ate? Number one, Icyambere, we are going to learn how will he come. icyo tugomba kubanza twamenya nukumenya ngo mbese azagaruka ate. Number one, he will come back in the same way people have seen him go into heaven. Azagaruka mu buryo nubwo abantu bamubonyemo azamuka ajya mu ijuru. Acts 1:10 says they were looking intently up into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in white stood beside them. Ibyakozwe ni mu gice cya 10 haratubwira ngo bakiraramye batumbira mu ijuru akigenda, abagabo babiri baraba babonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. Verse 11. 11. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky?
this same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven. Nuko abagabo barababaza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu bakuwemo akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Number 2. Icya kabiri, every eye will see him. amaso yose azamubona. Revelation 1:7 says, Ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 7 haratubwira ngo, look, he is coming with the clouds, and every eye will see him, even those who pierced him, and all the peoples of the earth will mourn because of him. So shall it be. Amen. dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera. Nanone amen. Number 3. Icya gatatu, He will come as the lightning comes from the east and flashes to the west. azaza aboneke nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera iburengerazuba. You can read in Matthew 24:27. Ibyo bisoma muri Matayo 24 umurongo wa 27. He will appear in the sky. Number 4, he will appear in the sky, and he is coming on the clouds and with the clouds. Azaboneka mu kirere, aze ku bicu, ndetse ari kumwe n'ibicu byinshi. That's Matthew 24:30. Matayo 24 umurongo wa 30. And number 5, he will come physically. Icya gatanu, azaza ubwe agaragara afatika. 1 Thessalonians 4:16. Urwa mbere rwa Tesalonike igice cya 4 umurongo wa 16. That's why we can see him. Azaza atyo, bityo tuzamubona. On the same text, 1 Thessalonians 4:16, he will come with a loud voice. Iryo somo kandi urwa mbere rwa Tesalonike igice cya 4 umurongo wa 16 hatubwira ko azaza n'ijwi rirenga. Number 7, he will come with power. Icya karindwi nuko azaza n'imbaraga n'ububasha. Matthew 24:30. Matayo 24 umurongo wa 30. Now, number 8, he will come with great glory and his Father's glory. Icya munani, azaza n'icyubahiro cyinshi ndetse n'ikuzo ryinshi rya Se. Still Matthew 24:30. Matayo 24 umurongo wa 30. He will come with his angels. Kandi azazana n'abamarayika be. All angels will be with him. Abamarayika bose bazaba bari kumwe nawe. How many are there? None se abamarayika bangana iki? Ni bangahe? Revelation 5:11. Ibyahishuwe igice cya 5 umurongo wa 11 haratubwira ngo, then I looked and heard the voice of many angels, numbering 1,000 upon 1,000 and 10,000 times 10,000. They encircled the throne and the living creatures and the elders. ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima n'ababakuru, umubare wabo wari inzovu inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza. Thousands upon thousand and 10,000 times 10,000 angels. Inzovu inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza. Now what will happen to those who are not ready? None se abazaba batiteguye bizabagendekera bite? Revelation 6:14. Ibyahishuwe igice ya 6 umurongo wa 14. And the heaven departed as a scroll when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their place. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Verse 16. Umurongo wa 16. And the kings of the earth, and the great men, and the rich men, and the chief captains, and the mighty men, and every bondman and every free man hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains. Abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo n'abatunzi n'ab'ububasha n'imbata zose n'ab'umudendezo bose bihisha mu mavumo mu bitare byo mu misozi. Verse 16 and 17. And said to the mountain and rocks, fall on us, hide us from the face of him that sitteth on the throne, and from the wrath of the Lamb, for the great day of his wrath is come, and who shall be able to stand? Umurongo wa 16 na 17 babwira imisozi n'ibitare bati, nimutugweho muduhisha amaso yicaye kuri iriya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama, kuko umunsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye, kandi ninde ubasha guhagarara adatsinzwe? What will happen to those who are ready? None se abazaba biteguye bo bizabagendekera bite? Isaiah 25:9 says,
Yesaya igice cya 25:9 haratubwira ngo, and it shall be said in that day, Lord, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord. We have waited for him. We will be glad and rejoice in his salvation. nuko munsi bazavuga ngo, iyi niyo Mana yacu twategerezaga, niyo izadukiza. Uyu ni Uwiteka twategerezaga, tuzanezerwa twishimira agakiza ke. How is the place that prepared by Jesus for us? None se aho Yesu yaduteguriye hameze hate? Revelation 21:1-2 says, For then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. Ibyahishuwe igice cya 21:1 n'uwa 2 Bibiliya avuga ngo, mbona ijuru rishya n'isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho. Mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we. So it will be new heaven and new earth. Rero rizaba ari ijuru rishya n'isi nshya. And the holy city, the metropolitan, is New Jerusalem. Uwo murwa wera, uwo murwa mukuru ukomeye cyane ni Yerusalemu nshya. Revelation 21:18-21 says, Ibyahishuwe igice cya 21:18-21 hakatubwira ngo, agera inkike zarwo ageramo imikono 140 akurikije urugero rw'abantu. Ibyo ni ukuvuga ngo urw'abamarayika. Amarembo uko ari 12 yari imaragarita 12, irembo rimwe ryubakishijwe imaragarita imwe atyatyo. Inzira nyabagendwa yo muri urwo rurembo yashigirijwe izahabu nziza isa n'ibirahuri bibonerana. Now let's go to Revelation 21:11-16. Reka turebe ibyahishuwe igice cya 21:11-16. Having the glory of God, her light was like a most precious stone, like a jasper stone, clear as crystal. And the city is laid out as a square. Its length is as great as its breadth, and he measured the city with the reed, 12,000 furlongs. Its length, breadth, and height are equal. Rufite ubwiza bw'Imana, kurabagirana kwarwo gusa nuko ibuye ry'igiciro cyinshi cyane, kibuye ryitwa yasipi ribonerana nk'isarabwayi. Urwo rurembo rungana impande zose, uburebure bungana n'ubugari. Ageresha urwo rurembo rwa rubingo, ageramo stadiyo inzovu n'ibihumbi 2, uburebure bw'umurambararo n'ubugari n'uburebure bw'igihagararo birangana. So the city is 12,000 furlongs. Its length, the breadth, and the height are equal. Uyu murwa ufite stadiyo inzovu n'ibihumbi 2, ari uburebure, ubugari n'ubuhagarike byose birangana. Now, the tallest building on earth right now, muri iki gihe inyubako ndende cyane mu isi, it is in Dubai. Iyi nyubako iri mu mujyi wa Dubai. Nakheel Tower. Wiyitwa Nakheel Tower. 1,200 meters. Ufite uburebure bwa metero 1,200. And there is also in Saudi Arabia. Hari uwundi muturirwa nawo uri muri Arabia Saudite. Kingdom Tower. Umuturirwa witwa Kingdom. About 1,000 meter. Ufite hafi metero 1,000 z'uburebure. So, Kingdom Tower in Saudi Arabia can accommodate 80,000 people. Uriya muturirwa wo muri Arabia Saudite ushobora kujyamo abantu bagera ku 8,000 bakawuturamo. Nakheel Tower in Dubai, 300 floors and about 1,200 meters. Uriya muturirwa muri Dubai ufite inzu 300 zigerekeranye, ufite kandi ubuhagarike bwa metero 1,200. What is the tallest building in Kigali? None se muri Kigali ho umuturirwa muremure gusumbya Anybody remember the tallest building in Kigali? Mbese hari waba yibuka umuturirwa muremure muri Kigali? Kigali City Tower. Ni umuturirwa wita Kigali City. I try to imagine the height of that building. It is less than 100 meters. Nagerageje gutekereza uburebure bw'uriya muturirwa, ariko ntugeze kuri metero 100. Now, the city of the New Jerusalem,
12,000 furlongs. ariko uburebure ubugari n'ubuhagarike bwa Yerusalemu nshya ni inzovu n'ibihumbi 2,000, equal in length, in width, and in height. ukaba ungana mu buhagarike, ubugari n'uburebure. One stadia is equivalent to 180 meters. Stadio imwe ingana na metero 185. So if we take 12,000 furlongs or stadia times 185 meters, rero ufashe stadio ibihumbi 12, inzovu n'ibihumbi 2,000 ugakuba na metero 185, we will have 2,220,000 meters or 2,220 kilometers. uri buze kubona metero 2,220,000 cyangwa se kilometero 2,220. 2,220 kilometers. Kilometero 2,220. Now, the length and the width is not so much unusual. Uburebure n'ubugari ntabwo bisanzwe, But the height of the city. ariko kandi noneho wajya kubuhagarike bwo bikaba ibindi. Imagine the height of the city is 2,220 kilometers. Nimwibaze umurwa ufite ubuhagarike bwa kilometero 2,220. If we can measure Kigali to Mombasa on the straight line, it is about 1,450 kilometers. Ugerageje gupima kuva i Kigali kugera i Mombasa ku murongo ugororotse urasanga yari kilometero 1,450. Now, the tallest building in the world now is in Dubai, only 1,200 meters, not kilometers, only 1,200 meters. Ariko noneho umuturirwa muremure twabonye uri muri Dubai uwo ufite ubuhagarike bwa metero 1,200 gusa. Not yet finished until now, still in the process. Nturarangira baracyakomeza kuhubaka. In Saudi Arabia, still also at work, 1,100 meters. Muri Arabia Saudite naho baracyahubaka ariko ufite metero 1,100 gusa. But the building in heaven is 2,220 kilometers, the width, the length, height equal. Ariko inyubako yuriya murwa yo mu ijuru yo ni ibirometero 2,220, ubugari, uburebure ndetse n'ubuhagarike bingana. Compared to the tallest building on earth, only 1.2 kilometers. Uyigereranyije n'inyubako ndende yo mu isi ifite kilometero 1 na metero 200 gusa. I don't really know yet if it is like that. Ntabwo nzi neza niba ari uko bimeze koko. This is just human calculation. Iyi ni imibare ya kimuntu. But what we will see in heaven when we will be there, things that we never thought before. Ariko ibyo tuzabona mu ijuru nubwo tuzaba tuhageze ni ibyo tutigeze dutekereza. We will see things that never come to our minds. Tuzabona ibintu bitigeze byinjira mu ntekerezo zacu. So we can say that there will be enough room for all of us in heaven. Rero twavuga ko mu ijuru twese tuzaba dufite ibyumba bidukwiye. That is why Jesus said, in my Father's house are many mansions. Niyo mpamvu Yesu yavuze ati mu rugo rwa data hari amazu menshi. Now, what will dwell there? None ni iki kizaba aho mu ijuru? The Bible said, 2 Peter 3:13, nevertheless we, according to his promise, look for new heavens and a new earth in which righteousness dwells. Mu rwa kabiri rwa Petero igice cya 3:13 Bibiliya irambwira ngo kandi nk'uko yasezeranije dutegereje ijuru rishya n'isi nshya ibyo gukiranuka kuzabamo. Now, that place only righteousness dwell. No more sin. We are free from the presence of sin. Aho hantu hazaba gukiranuka, nta cyaha kizongera kuharangwa ndetse nta n'icyaha kizahakandagira. Another good news. Indi nkuru nziza twababwira, in heaven we will never grow old. Mu ijuru aho ntabwo tuzigera dusaza.
those listeners who are listening to us that already old, 70, 80 years old in heaven, we will never grow old. Kuba dukurikiye baduteze amatwi batangiye gukura batangiye gusaza bageze mu myaka 70 80 n'indi yemwe reka mbabwira aho mu ijuru ntituzigera dusaza. No growing old in heaven. Ntituzakura ngo tugeraho dusaza. On this earth once we are young, but now we are old and continue getting old. Muri iyi si hari igihe tuba tukiri bato turi abasore ariko nanone tugakura tugakomeza tukagera ubwo tugenda dusaza. But in heaven no. Ariko mu ijuru suko bizamera. We are not growing old in heaven. Mu ijuru ntabwo tuzasaza. The next question is, ikibazo kindi dugomba kwibaza ni iki ngiki ngo why we have problems, why we are suffering here. Kuki none turaha kwisi tukahagira ibibazo tukahababarizwa. We have been justified, we have been sanctified, why we are still suffering. Twaratsindishirijwe ndetse turezwa ariko se kuki tukibabazwa. It is because we are not home yet. Ibyo biterwa nuko tutaragera iwacu muhira. This world is not our home. Aha kuri iyi si ntabwo ari muhira si iwacu. But dear listeners, take a good courage. Soon and very soon we will be home. Ariko nshuti uduteza amatwi gira ubutwari kuko vuba bidatinze tuzagera iwacu muhira. When Jesus comes, when Jesus appears in the clouds of glory and takes us home, we will never have problem anymore. Ubwo Yesu azabaje akaboneka ku bicu by'ubwiza bwe azadutwara azatujyana iwe mu ijuru ntituzongera kugira ibibazo ukundi. Who will be in heaven? Who will live in the new Jerusalem? Ni bande bazaba mu ijuru, ni bande bazatura muri Yerusalemu nshya? Matthew 25:21 said, good and faithful servant. Matayo 25:21 havuga ko ari umugaragu mwiza kandi ukiranuka. We can read the whole text of Matthew 25:21. Reka dusome Matayo 25:21 wose twumve. Haratubwira ngo shebuja aramubwira ati nuko mugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse mu bike nzakwegurira byinshi injira mu munezero wa shobuja. Now those who have been justified, rero abatsindishirijwe, those who have been sanctified, ndetse bakaba bezwa, those who continue to walk with Jesus, babandi kandi bakomeza kugendana na those Yesu, who trust and obey, babandi biringira kandi bakumvira, good and faithful servant, abagaragu beza kandi bakiranuka. oh, Jesus will welcome them and say, enter ye into the joy of the Lord. Benabo Yesu azabakira maze ababwira ati ni mwinjire mu munezero wa sobuja. Revelation 3:21, to him that overcomes will grant to sit with me in my throne. Ibyahishuwe igice cya 3:21 harambwira ngo unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami nkuko nanjye nanesheje nkicarana na data ku ntebe ye. His coming is certain. This is his promise. Nukuri rwose agiye kugaruka kuko ni isezerano rye yatanze. Are you ready? Mbese uriteguye? I want to hear Jesus telling me, enter ye into the joy of the Lord. Ndifuza ko nazumva Yesu ambwira ati injira mu munezero wa databuja. I want to be there in heaven. How about you? Ngewe nshaka kuzaba hariya mu ijuru. None wowe bimeze bite? May all of us will be there. Ndifuza ngo twese tuzabeyo. That is why we have to continue walking with Jesus. Iyo niyo mpamvu rero dukwiriye gukomeza kugendana na Yesu. Let us pray. Reka dusenge. Father in heaven, Data uri mu ijuru, thank you because at the end you will deliver us from the presence of sin. Turagushimiye cyane kuko ku iherezo rya byose uzaducungura ukadukura aharangwa icyaha. And you will bring us to heaven where there will be no more sin. Kandi uzatujyana mu ijuru ahatazongera kurangwa icyaha. Oh, we want to be there, dear Lord. Data turifuza kuzabaho ngaho. That is why help us so that we will be good and faithful servants. Niyo mpamvu tugusaba ngo udufashe tubashe kuba abagaragu beza kandi bakiranuka. Help us, dear Lord, so that we will continue to walk with you till the end of time.
Uwiteka turagusaba ngo udufashe dukomeze kugendana nawe kuzagera ku iherezo ry'ibihe. Bless everyone who are listening night after night. Turagusaba ngo umugisha umuntu wese ukomeza gutega amatwi uko imigoroba igenda ikurikirana. May they will continue to have peace of mind. Turagusaba ngo bose bakurikira ijambo ryawe ukomeze kubaha amahoro yo mu And mutima. may Jesus will be in their hearts. Kandi Yesu ature mu mitima yabo. Thank you for hearing and answering our prayer. Turagushimiye ko wumvishe kandi usubije amasengesho yacu. We pray in Jesus' name. Kuko tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Good evening, dear listener.